Mwaramutse. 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 Ariko se bakakanyisa ubu mwari kurya umuntu asuhuza ntiwumve. Ari ni wowe? Komera. Meze tese. Ndaho. Vakansi meze tese. Umva ni wowe. Ubona warabaye inkumi. Ego kuri kubibona. Ego ko wanyashuwe. Ego. Tugende. Ehe. Tumuzanira agatebe wicare. Nta kibazo. Ese ushaho ugize ngo ndanatinda. Zana nicare iminota mike wenda aho narabaye inkumi boarding ndabona yarakubyibushye. Ese ni wowe? Ego. Ngaho icara rero. Utwe tungana gutya koko. Nawe uzabyibuha humura. Ubyibuhire yahe ahubwo ni nk'amahirwe ugize ubusanze n'ahari. Wagiye se kandi? Nari nagiye kuvoma ubona kiriya kijerekani reba mu mutwe hajemo inzira y'amazi. Ntawe ndeze umuntu w'ijisho. Wetin be this? Ngomba kubyuka nkoza ikirenge cyanjye nkajya mu buriri nkaryama. Umva njye rero gahunda mfite ni ugufasha imirimo ababyeyi nkazasubira ku ishuri ibintu byose narabitunga. Njye nkajya guhinga. Kuki se utagenda? Noza ikirenge cyiza. Yego ye. Gakomeza igikuru. Njyewe nshaka abasore b'amafaranga kubyo nzasubira ku ishuri. Ngabasore. Mfite inoti. Ngabasore. Kuzana banyene. Ehe bizagukoraho wa mukobwa we. Reka reka. Ntabwo reka nzengere mpaguruke ntahe. Hari umuhungu twe dufitanye gahunda. Utase uburansuye mukobwa. Umva ubu ngubu ndagira ngo nzi ndebe ukuntu umeze numve gahunda ufite numva nakujyana. Ubu mama wa imirimo yose ayikora wenyine najya yifasha wenyine. Ngese namubarira iki? Ubwo se ubwo ngubwo aha. Ahubwo ari nyine uje kundeba nanjye ngiye kuva kuvoma ngo nze kukureba ngo mbaze niba nta pad ufite ngo umeho. Nyumvira none urirwa yikoreye amadomora ku mutwe ngo pad zagushiranye. Njye n'ikintu cyagenze hano ngo nze nkubwire uburyo cy'amafaranga akorerwa. Ni gute se? Ubwo wowe mbwira ufite gahunda cyangwa nta gahunda ufite? Nyine mbwira ubwo buryo numve niba byakunda. Nizere ko unyumvira ubusa. Shambwira iwawe ibindi byihorere. Okay. Reka nkubwire rero. Ubu sayi tuvugana muri vakansi. Abakobwa bari gukizwa n'imibiri yabo. None ukuntu usa, ukuntu uteye. Mana we. Wowe noneho amafaranga nimba yagemera nk'imvura iguye simbizi. Gabanya abaturage mu mutwe mwereka akazi. Uri kunyumva? Okay. Urimo neza? Njye nanjye nkubwira akazi ko gateye. Wowe mbwira kuko nishakira amafaranga cyane. Kamubwire rero. Sahi tuvugana. Nimba ubonye umuti akobwa cyangwa urugendo umwita. Nimba ari cash uzimuhe icyo ashaka nawe ukimuhe. Niko ubundi birimo gukorwa muri iyi minsi. None se ibyo ngibyo wabikora gute mana yanjye? Iki kiri gupfa nawe rero ufite ubuturage mu mutwe. Asimurika nkubara aho wigaga nta bakobwa bose nawe. None se kuki nta mukobwa wumva atakugishije akazi ubundi ukuri? Reka reka njye ibyo ngibyo ntabwo nabijyamo ubwo n'ibyaye ndi n'abanaga birirwaga kare kose. Uranyumvira ubusa? Ntabwo ngaho ngera umbwire basi ntabwo ndi bukumvire. Ngiye gubyo nakubwira. Ufite gahunda cyane gahunda ufite aho urimo kuntakariza umwanya wanjye w'ubusa nigendera. Ahubwo ari umva mama amenye ibyo bintu yanyica yumvishe turi no kubivuga none ahubwo agira utaha adasanga turi kuvuga ibyo bintu. Ukuntu uteye na nyashu ufite n'amata mufite. Ngo nyashi byajya bikurura abahungu. Umva mama yanyica abana yanjye banyica no kuri Imana ari. Ubu cyo kumva uri ikigo. Okay, komeza wikorera amajerekani yawe. Abandi mugiye ku ishuri bazaba bari kurya umugati bazaba bari kwayura utamenye. None se ari ni we. Ubundi ibintu byose wambwiye urimo urandangira akazi urimo urambwira ngo nyashinga ibiki. Ubundi ko numva nta bintu byo gusubiramo amasomo ugeze umbwira. Icyakubwira ko nta makaye nkiva ku ishuri. Nahaye igitipe kiratana kugira na mera atazambwira ati jya mu makaye. Njyewe rero ubu ngubu ndiga nsubiramo amasomo kandi ubu ngubu nzasubira ku ishuri. Ubwo ngako niko kazi. Ubwo kazi ni gufasha imirimo ababyeyi. Ndabona diplome yawe ari ijerekani ku mutwe ubwo ngubwo ikizakumarira sinkiza. Nataha njyewe ndumva ubwo nanyumviye n'ubusa buriya nta kazi ufite wowe. Apo reka nitahire ubwo nanjye nari mbonye aho tuganira. Sawa genda nzaba nkubwira umuntu avuye n'umuhana agiye sinanaguherekeza. Ariko imvune mana we. Ariko Ariko si umukobwa ubu ntarava kuvomara ariye. Indobo y'uru rugo ibimereye nabi rwose. Kijya aho ngaho. Muto! Mutoni! Muto! Wetin be this? Mba numva mpfuye rwose. Kazi k'uru rugo Ese ma waje? Naje. Iri utese? Ndaho ariko mba numva naniwe, mba mpinguye numva meze nabi. Humura nanjye se ko navuye ku ishuri mfite ingamba zo kugufasha. Ubu se wavuye kuvoma mwana wawe? Navuye singa ikiri ikijerekani. Ariko cyari kinyishe mana yanjye. Kwihangane nyine niko bigomba kugenda. Ubuse uragira ngo tugire gute ko ari njye nawe? Dore mvuye nanjye kuhinga mpinguranye ibijumba, ashaka ukuntu wateka turye. Urabona ko hakeye cyane. Ago mama nyine. Ikintu nashaka kukubwira. Mbwiye se urantinya. Muganye nyine ari navuye aha ngaha yari yaje kunsura. Ariko ibintu ambwiye. Mama niba ndi bubikore, niba ndi bukore iki simbizi pe. Biba birimo inyungu se wabuzwa n'iki kubikora? Umva mama yambwiye ngo birimo amafaranga, umva uzi ukuntu asigaye asa? Umva yambwiye ngo birimo amafaranga nanjye umva. Ariko ukuntu yambwiye. Ibintu yambwiye nyine byo gukoresha. Ngumva ngo mfite amatama, ngo mfite nyashi, ngo mfite taye, umva nyine. Nyashi ni ibiki? Ni ikibuno mama. Ubwo iyo mikino ni bwoko ki iyo ako kazi? Umva nyine nanjye ni gutya yambwiye ngo tuzajya tujya kureba abagabo baduha amafaranga n'inzoga, umva urabyumva nyine. Ngo abagabo? Abagabo mama n'abasore. Wapi? Ntabwo ako kazi nkakwemereye mwana wa. Ako kazi naka ni inkozi z'ibibi. Ni inkozi z'ibibi. Ni babandi bitwa indayi. Nawe se uri indayi? None se ari nesi twigana hari ubwo se ari akora ibintu bibi. None se ubwo ibyo byo kukujyana mu bagabo, ajya mu bagabo uzabona abona amanota. Ntabwo hariya wabona amanota. Imirimo ibiri ntabwo ibangikanwa ku ishuri. Iyo wagiye kwiga uba wagiye kwiga. Iyo wagiye no mu byo kuvuga ngo urakundana ukajya no mu buraya. Mama ndibutse. Niyo mpamvu ari mu ishuri yakurikiye iwanyuma. Niyo mpamvu ako kazi ubwo niko arimo iby'ishuri yarabitaye. None se nta kuntu wabikora byose? Oya ntabwo wabishobora, ntabwo bibangikana. Umva inama nakugira rero mwana wanjye. Urabizi ko turi abakene. Ariko nubwo nzanye ibijumba uzajya ubanza uteke, uzajya ukiza imyanda mu gitondo, unavome, hanyuma uteke, ariko mbere yo numara kurya ufate amakaye usubire mu masomo kugira ngo uzagere ku ishuri nyine amasomo yose uyazi. Ari ayo watsinze, ari ayo watsinzwe, uyasubiremo mpaka uyamenye. Naho ibyo kuvuga ngo ari na nzira mu rugo, ahubwo uhereye uyu munsi ntabwo ari mushaka mu rugo rwanjye. Umwana ugiye kunyicira umwana amujyana muri ibyo byoshyo. Niyo mpamvu yambwiye banga amakayi ngo hari umuhungu yayahaye. Ukawutekereza. Yavuye nanga tubishwaniye nyine yagiye tutamiranye neza. Ngo nta makayi afite iwabo. Ukawutekereza ubwo ariga? Ubwo ngubwo mu rugo azajya yiga nk'uko njya mbona wiga. None azigira mu cyo amakayi yarayatanze. Umva rero mwana wanjye, umva inama nakugiriye. Wowe iga ejo bundi muri mu wa gatanu, ejo bundi urajya mu wa gatandatu. Ubwo muri Aline wavuyemo, ejo bundi urakimukubitana. Kandi nusohokana amanota meza ku kigo bazahita baguha akazi. Yego. Ubu tindi hehe nabwo? Bazahita bampa akazi natwe aha ngaha twongere tubabakire. Tubabakire, tuse neza, twambare neza, turye neza. Ako maka nkubwire, umva nitubabakire uzajya wambara neza, tuzajya turya neza, nzakubakira inzu nziza, umva nse neza mwana wawe. Nutaba indangare rwose uzabikora kandi uzabigeraho. Urakoze rero kumbwira ako kantu, ni byiza. Umwana wese yisanzura kuri mama we, nawe rero ubwo unyisanzuyeho kandi urumva ko nkuhuguye. Nukurikiza inama za nyoko uzaba umwana wumvira. Hanyuma rero dore harakeye, haguruka uzane isafuriya uteke biriya bijumba tubashe kurya. Urakoze. Yego. Gira vuba. Aline. Aline. Ngwino ndagushaka. Aline rero. Ndagira ngo nkubwire gahunda z'uyu munsi twese. Aline rero ubu ngendagiye ugomba kumenya gahunda zo muri uru rugo. Ugomba gukoropa iyi nzu, numara gukoropa uroza ibyombo, n'ariya matungo ari hariya akeneye kurya. Urabyumva? Kiramere nawera. Nose mere ubu nabona kuno nambaye neza nanjye ngiye mena rwose ntumindurire gahunda tu. Ngo nukuri nose reba nk'ubu nanjye ndigendeye. Gusa ntubona ko nambaye nyine. Wambaye uje? Me mfite gahunda nyine. Mfite gahunda kandi gahunda yanjye nayiraranye rwose mbabarira pe. Ubwo reka ngende wenda nk'udusaha wenda nk'umunani cyangwa wenda ndaba ngarutse. Oya Aline ntabwo ntegeka. Ndi umubyeyi wawe ugomba kumva ibyo nkubwira. Urabikora cyangwa ntubikora? Ariko mere ugiruka kubwigira ibintu ntago ari ibidanje. Uvuze ngo iki? Apostle we have this. Ngo ndeka kubyimbya umutwe, subiramo ayo magambo uvuze. Uvuze ngo iki? Uje muri vacances none ni ibingi butangiye. Utangiye no kuntuka ko kageni. Ngo ndeka kubyimbya umutwe. Ariko mana, ari gukorera iki? Blood of Jesus, blood of Jesus, see my head, they go inside this place. What be this? What be this? What be this? Nuko mbona wataye n'ibitenge byerekana icyo ngiye kwita mama Wood umwana. Are you playing? What type of playing is this? This is playing. Tugende.